Haleluya, Yesu nashimwe, ndabaramukije mu izina rya Kristo Yesu, ubuntu bw'Imana bubane namwe aho muherereye hose. Nshimiye Imana rero impaye umwanya kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana ni ingenzi, ijambo ry'Imana ni umutsima utera imbaraga. Rero reka tubanze turirimbane indirimbo ya 388 n'igice cyaho cya gatatu kugira ngo tubashe kuyisengeramo. Yesu adufashe cyane. Aravuga ngo tunganire Imana ikuyobore, nuterwa n'ibyago yusanga Yesu, niyirengagiza umwiyambaza, uyoboke Yesu niwe shobuja, niyirengagiza umwiyambaza, uyoboke Yesu niwe shobuja. Turagushimye Mana agira neza, ndagushimiye kuri umwami w'abami, ndagushimiye kuri hejuru y'imbaraga zose, ndagushimiye ko ubutware bwawe bwatsinze kandi buzahora butsinda, ndagushimiye ko izina ryawe mwami ryanesheje, ntuhabwe icyubahiro, ntiwigeze uheranwa n'urupfu. Mana nyiringabo nushimwe, kuko niwo kunesha kwacu kwabonetse. Mwami Yesu rero ndagushimiye kubw'uyu mwanya uduhaye w'ijambo ryawe n'abakunzi bacu, mwami Yesu n'abakunzi bawe, kugira ngo Uwiteka Imana ube ari wowe utuyobora. Mana ube ari wowe ubwira ubwoko bwawe, ye nkubera akanwa mu izina rya Kristo Yesu. Imana ishobora byose, nkubera indogobe ugenderaho, nkubera indogobe Mana ukora imirimo yawe mu mitima ya benshi. Urakoze kuko uri Imana, habwa icyubahiro mu izina ryera rya Kristo Yesu, amen. Imana yacu nishimwe kandi Imana yacu nihabwa icyubahiro. Umuririmbyi wa 388 aravuze ati, cyangwa se yaravuze ati, tunganira Imana igihe cyose, tunganira Imana ikuyobore. Yesu nashimwe. Ati nuterwa n'ibyago jya usanga Yesu, ntago yirengagiza abamwiyambaza. Imana ihabwa icyubahiro. Kubw'ibyo rero nihanganishije inshuti zacu cyangwa se n'abandi tutazi ku isi yose, hari abagize ibyago runaka, hari abari mu makuba, hari abarwayi, hari abahuye n'ingorane, hari abari mu ntambara, harimo abarimo guhunga. Abo bose turabihanganishije mu izina rya Kristo Yesu. Imana yo mu ijuru iba ari ibahanagura amarira, kandi Imana ibakomeze mu izina rya Kristo Yesu. Reka rero dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'Abalewi, ibice byaho 20. Turasoma umurongo waho wa 22 kugira ngo twumve icyo Imana itubwiramo uyu munsi wa none. Yesu atugirire neza cyane. Umutwe w'aya magambo uravuga ngo Abisiraheli bakwiriye kwitandukaniriza n'abandi kuba abera, nuko mujye mwitondera amategeko yanjye yose n'amateka yanjye yose, mubyumvire, kugira ngo igihugu mbajyanamo kitazabaruka. Ntimuzakurikize imihango y'ishyanga
nzirukana imbere yanyu, kuko ibyo byose babikoreraga kuko ibyo byose babikoranaga bigatuma mbanga urunuka. Ariko nababwiye mwe nti nimwe muzahabwa igihugu cyabo ho gakondo. Nzabaha kugihindura igihugu cy'amata n'ubuki. Ndi Uwiteka Imana yanyu yabatandukanije n'ayandi mahanga. Umurongo waho wa 26 hakavuga ngo, kandi mumbere abera kuko Uwiteka ndi uwera, kandi nabatandukanirije n'andi mahanga kuba abanjye. Yesu atugirire neza cyane, haleluya. Rero ni ukuvuga ngo muri ibyo bintu byose Uwiteka Imana, ijambo aduhaye uyu munsi wa none ni ijambo rivuga kwitandukanya n'andi mahanga. Kandi muri uko kwitandukanya n'andi mahanga, ijambo ry'Imana riratubwiye yuko kwitandukanya kwiza ni ukureka ibyaha n'imigenzo y'abanyamahanga. Yesu adufashe cyane. Ni ukuvuga ngo ntubyitiranye n'inshuti zawe. Birashoboka ko ufite inshuti ziri mu yandi mahanga, birashoboka ko mudahuje ubwenegihugu. Imana itugirire neza. Aho rero ntubyitiranye. Amahanga Imana yabwiraga Abalewi ni amahanga, ni abantu batarihana, ni abantu batihanye ibyaha, ni abantu bakoreraga ibigirwamana. Yesu atugirire neza. Rero nawe aya masaha ijambo ry'Imana riratubwiye ngo Abisiraheli bakwiriye kwitandukanya n'andi mahanga kugira ngo bababera. Yesu nashimwe. Rero hari ingeso zari zarabase abantu muri icyo gihugu. Ni ukuvuga ngo n'Abisiraheli ubwabo ntibakiranukaga bose. Nicyo gituma Imana yababwiye ngo barakwiriye kwitandukanya n'abanyamahanga, ntibakurikize imihango yabo. Imana itugirire neza. Iyo mihango ni iyihe? Harimo abantu baterekeraga, harimo abantu bakoreraga ibigirwamana, nka kumwe wumva ngo abantu baraterekera, kumwe wumva ngo abantu bararoga, kumwe wumva ngo abantu baricana. Yesu atugirire neza. Kumwe wumva ngo abantu barasambana, babandi birirwa basenya ingo, babandi birirwa basambana ku gasozi. Ugasanga umuntu ndetse yambaye n'ubusa ku musozi. Umuntu w'umukobwa aragenda yanitse amatako, umuntu w'umumama aragenda yanitse amatako. Nshuti y'Imana, iyo ni imigenzo y'abanyamahanga. Ntago Abanyarwanda bakwiriye iyo mico, cyangwa se Abarundi. Imana itugirire neza cyane. Rero nshuti y'Imana, ugasanga mu muryango harimo, tuvuge nk'abantu baterekeraga, ugasanga babitoje n'abana babo, bamara no gupfa bagasa naho babasigiye igihango, ugasanga abana babo barabikurikiza. Yesu atugirire neza. Ariko ijambo ry'Imana riratubwiye ngo abantu bakwiriye kwitandukanya n'imihango y'abanyamahanga kugira ngo banezeze Imana, kandi kugira ngo babeho batunganiye Imana. Imana itugirire neza cyane. Bene data, nshuti y'umusaraba, ni twebwe Abisiraheli tubwirwa uyu munsi wa none. Ukwiriye kwitandukanya n'amahanga, ukwiriye kwitandukanya na bagenzi bawe bakora ibizira mu maso y'Imana, bafite imyuka mibi imwe iboshya. Ugasanga uri inshuti y'abantu birirwa bajya gupfumaguza, ugasanga uri inshuti y'umuntu ukorana n'ibigirwamana.
ubishutiye ariko umwuka umurimo ntugukwege mu izina rya Kristo Yesu. Yesu adufashe cyane. Ijambo ry'Imana ratuvuga ngo turakwiriye kwitandukanya kugira ngo tubabera kandi kugira ngo tuzabashe kuragwa cya gihugu cyo mu ijuru. Haleluya. Abisiraheli barabwirwa ngo bitandukanye kugira ngo bazahabwe igihugu Imana yari yasezeranije basekuruza. Yesu atugirire neza. Ngo kandi icyo gihugu kizababera gakondo, kizaba igihugu cy'amata n'ubuki. Imana ishimwe cyane. Natwe uyu munsi wa none ni ukuvuga ngo Imana irakwingingira kugira ngo aho uri hose ku isi we wumva ijambo ry'Imana, reka imigenzo ya gipagani, reka kugenda wishushanya mu murimo w'Imana. Ninde uyu munsi wasambanye? Ninde ejo wagiye kuvuga ubutumwa? Ninde wagiye kwica? Imana itugirire neza. Uba mu gakungu ko kujya inama mbi, Imana itugire neza cyane, ugasanga urimo urica mugenzi wawe ahagaze kubera amagambo uri kumuvugaho, burya urimo kwica ubuzima bwiwe. Imana itugire neza. Kwica si ugufata icyuma gusa ngo wice umuntu, cyangwa se gufata umuhoro gusa, si ugufata imbunda ngo urase umuntu. Burya no muri kamere yawe ubasha kwica umuntu kandi imbere y'Imana bikagaragara ko uri umwicanyi, bitewe n'ibintu umutekerezaho, bitewe no guharabika isura ye, bitewe no kwica ubuzima bwiwe. Imana itugirire neza. Wowe ugendana ishyari, ni ukuvuga ngo ntawe utaniye n'umwicanyi. Wowe utanezezwa n'igisubizo cya mugenzi wawe, ntawe utaniye n'umwicanyi. Imana itugirire neza kandi Yesu adutabare. Haleluya. Rero nshuti z'umusaraba, reka duharanire kwitandukanya n'ibigirwamana. Imana itugirire neza. Muribuka yuko Imana yabwiye Aburahamu, Imana iramubwira ati, yari akitwa Aburahamu, iramubwira ngo haguruka ujye mu gihugu nzakwereka. Imana itugirire neza. Kubera Imana ashaka kumutandukanya n'ibigirwamana byo kwa Setera. Tuzi yuko Tera yakoreraga ibigirwamana. Nawe birashoboka ko wavutse mu muryango ukoresha ibigirwamana, ubandwa ku manywa y'ihangu, ubandwa mu ijoro, ujya guterekera hirya no hino. Imana itugirire neza. Bakurasaga, Imana idutabare. Bakunywesha inzoga baterekereyeho, Imana ikugirire neza kandi Yesu agufashe. Urya inyama batongereye, Imana itugirire neza. Ukarya inyama z'intonorano, za nyama batongereye babandwa, ugasanga nawe barazikugaburiye. Uwo mwuka ukagucengeramo, ndetse wamara kuba umugabo cyangwa umugore cyangwa waba n'umukobwa, ugasanga wokamwe n'umwuka wo kujya guterekera. Yesu adufashe cyane. Imana iri kutubwira ngo twitandukanye n'ibigirwamana ba data bakoreye. Yesu atuganze. Ba mama ibyo bakoreye, ibyo ngibyo turakwiriye kwitandukanya nabyo, tugasenga Imana yo mu ijuru kugira ngo Imana ibashe kutweza. Mwene data, birashoboka ko ibyo bintu byakubayeho, ariko emerera amaraso ya Yesu akweze. Izo ndasago bakurasaze, amagambo bagutongereyeho, Imana itugirire neza. Bisa naho bigukurikirana, Imana idutabare. Rero ni ukuvuga ngo Uwiteka icyo agushakaho mwene data ni ukwitandukanya n'ibigirwamana byo mu miryango wavutsemo. Ntibigukwege. Ufate izina rya Yesu nk'irinyembaraga, wakire amaraso ya Yesu akweze, wakire ubwiza bw'Imana, wakire gukomera kw'Imana. Haleluya. Imana itugirire neza. Rabaya sisimando, Imana idutabare. Abantu muri ino minsi bari kugendera mu bintu biteye isoni. Imana itugire neza kandi Yesu adufashe. Ijambo ry'Imana ryatubwiye
ngo ni uko Uwiteka yadutandukanirije cyangwa yabatandukanirije n'andi mahanga kugira ngo mumubere abera kandi mubu bwoko bwiwe. Haleluya! Nezezwa no kugira ngo ube mu bwoko bw'Imana, nezezwa no kugira ngo ube mu rukundo rw'Imana. Haleluya! Birashoboka ko yavutse mu maraso yicana gusa. Imana itugirire neza, ugahora wumva umwuka ukurimo ari uwo kwicana. Yesu adutabare. Birashoboka ko iwanyu bica umuntu buri kwezi cyangwa buri cyumweru, birashoboka ko iwanyu buri mwaka bamena amaraso y'itungo runaka kugira ngo mubeho. Reka nkubwire ngo mu izina rya Yesu, Uwiteka kubohore, Uwiteka kuzahure, uve muri uwo mwijima kugira ngo uzabone ubugingo buhoraho. Yesu adufashe kandi Yesu atugire neza. Dukwiriye rero kwihana bene data kugira ngo tuzabashe kubona ijuru. Iryo juru ni ryera na nyiraryo ni uwera. Dukwiriye kwitandukanya n'andi mahanga. Mwabagabo mwe mwitandukanye n'ingeso z'abagabo badakijijwe. Yesu adufashe. Mwabagore mwe mwitandukanye n'ingeso z'abadamu badakijijwe. Yesu atugirire neza. Mwabasore mwe, buri muntu wese arasabwa kwitandukanya n'ibigirwamana by'iwabo, n'ibigirwamana igihugu gikoresha, n'ibigirwamana imigenzo runaka. Imana itugirire neza, Imana idufashe. Handi uvuga ngo uzindutse mu gitondo utarahekenya amasaka, utarahekenya cyangwa se utaragira ikintu na kimwe ngo umwaka urakokama. Ibyo bintu ndabizi bibaho, nagiye mbyumva hirya no hino. Reka nkubwire ngo rero hari imbuto bagutanzeho, hari amasaka bagutanzeho ngo uyahekenye. Imana itugire neza. Hari udufu ugendana ngo nitwo tugutsirika, ariko mu izina rya Yesu wa Nazareti hari ibikingi bagushumikiyeho ngo nibyo ngo uzaba umurinzi. Imana itugirire neza. Reka wihane, wakire amaraso ya Yesu akweze kugira ngo uzabone ubugingo buhoraho. Reka dusengane Imana. Birashoboka ko hari uboshywe n'ibyo bintu byose navuze, hari n'ibyo yenda ntibutse. Wowe urabizi ibyo ubayemo cyangwa iby'imiryango y'iwanyu babayemo. Reka nkubwire ngo dufatanyije gusenga, Imana igukorere deliverance mu kuboko kwayo, ikuwagiza amaraso yayo kugira ngo ibyo bigirwamana wavukiyemo bye kukokama, kandi Imana irushaho kukurinda. Yesu atugirire neza. Ndagushimiye Mana nziza, gushimiye ijambo ryawe uduhaye mu izina rya Kristo Yesu. Ndazi ko ritambutse kandi rizagera ku bantu benshi. Reka ribohore, reka ritsinde imitima ya benshi, bave mu guterekera, bave mu burozi, bave mu kwicana gutandukanye. Mu izina rya Yesu Kristo, bohora ubwoko bwawe Mana. Aba bari barasubiye inyuma, beze kandi ubatunganye. Imbabazi zawe zibabonekeho. Urakoze cyane Mesiya mwiza. Ngaho ganza kandi utegeke. Reka icyubahiro n'ishimwe no gupfukamirwa byose bibyawe mu izina rya Kristo Yesu. Amen.